Bene data, namwe bashiki banje, Imana turayishimye ko itwemereye kugira ngo twongere duhurira aha hantu tuvugane cyangwa tuganire ijambo ry'Imana. Nitwa Muzehe Innocent, umuvugabutumwa bwiza w'ubushake, ndi mwene so muri Kristo Yesu. Mbere yo kuganira ijambo ry'Imana, reka tubanze dusenga Imana. Mana nziza, Mana igira neza, turagushimye kubw'uyu munsi waduhaye. Hari benshi batakiriho ariko twebweho turiho. Hari benshi bapfuye, twebwe watugiriye neza, turacari guhumeka bikemera, twagiye twumva birimo. Izina ryawe nirihimbazwe. Kuba twemerera kugira ahantu kugira ngo tuganire ijambo ryawe, nabwo ni neza wongeye ku yindi. Urakoze rero, ibyo tugiye kuganira ntaba ari nge, ahubwo izina ryawe ari ryo rihabwa icyubahiro muri nge. Urakoze rero kuko ugiye kubana natwe, ibyo byose tubisabye Imana mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Reka turambure Bibiliya zacu, turasoma ijambo ry'Imana. Tugiye kurebera hamwe mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, ibice 6. Turasoma n'umurongo wa 66. Ndumva turasoma no turageza ku wa 69. Niba muhageze, reka dufatanyirize hamwe gusoma ijambo ry'Imana. Benshi mu bigishwa be bahera ubwo basubira inyuma, barorera kugendana nawe. Yesu abaza abigishwa be 12 ati, kandi namwe murashaka kugenda? Simoni Petero aramusubiza ati, databuja, twaje kuri nde? Kwari wowe ufite amagambo y'ubugingo buhoraho, natwe tukaba twizeye, tuzi yuko uri Kristo wera w'Imana. Amen. Amen. Bene data, nimwakira ijambo ry'Imana. Haleluya. Amen. Ijambo Imana imbaye muri uyu mugoroba cyangwa muri uyu mwanya, waba uri hano, waba uri n'ahandi ku isi yose, aho waba uherereye, Imana imbaye ijambo kugira ngo turiganire. Ijambo imbaye riravuga ngo, intego narihaye iravuga ngo gukurikira Yesu ni ukwiyemeza, cyangwa se gukurikira Yesu nta bindi tugambiriye. Haleluya. Gukurikira Yesu ni ukwiyemeza, kandi gukurikira Yesu birasaba kumukurikira kuko ariko nta tundi tuntu ushaka two ku ruhande, ahubwo ugambiriye ko ubugingo bwawe buba buzima, ibindi byose ukazaza kubyongererwa. Haleluya. Yesu nashimwe. Ndumva iki gihe Imana iduhaye, reka tukibyaza umusaruro. Iyo dusomye Bibiliya, ukomeje hepfo yaho, uko Bibiliya itangira, baravuga ngo Yesu ahaza abantu 5,000, ngo utabariyemo abagore n'abana. Yesu yahagije abantu 5,000, ngo utabariyemo abagore n'abana. Nuko ngo amaze kubahaza bararya ndetse banarasagura. Bamaze gusagura, Yesu akora umurimo, abantu babona ko ari igitangaza, kuko nawe wabyumva, kuva ku ifi 2 n'imitsima 2 hanyuma ugahaza abantu 5,000. Ndumva nta wundi wabikora usibye Yesu. Haleluya. Hano ku isi tujya tugira imiryango mpuzamahanga yitwa PAM, yitwa World Vision, yitwa n'andi mazina na za UNICEF n'ibindi. Hari igihe haba ibibazo ku isi cyangwa hakabaho ibyorezo, bakagerageza kugira ngo barebe ukuntu bari bugaburira abantu, ariko bisaba imbaraga nyinshi, bisaba kwikorera kawunga nyinshi, bisaba kwikorera amavuta menshi. Ariko Yesu we, vuga ngo amen. Yesu we agafata ifi 2, agafata n'imitsima 2, akabigaburira abantu 5,000. Nta wundi kwisi urabigeraho, vuga ngo amen. Amen. Kurikira Yesu ni ukwiyemeza, kandi gukurikira Yesu nta bindi byongerwaho. Haleluya. Amen.
ndifuza gukurikira Yesu. Yesu nukumukurikira. Nuko Bibiliya igakomeza ikavuga ngo nuko Yesu amaze gukora icyo gitangaza ngo arigendeye ngo agendesha hejuru y'amazi ngo arambuka agiye hakurya y'i Kaperinawumu akoresha ibirenge. Ntabwo yigeze ajya mu bwato. Bigishwa be baragira ngo wenda hari baracyari kumwe, ariko Yesu akoresha ibirenge ngo abayiyambukiye hakurya. Cyo ni igitangaza yakoze. Nta wundi muntu ku isi urabikora. Birasaba amata akomeye, birasaba ibintu bihambaye kugira ngo ushobore kugendera hejuru y'inyanja. Kurikira Yesu ntibyoroshe. Gukurikira Yesu ni ukwiyemeza. Mwene data, kurikira Yesu. Bibiliya igakomeza ikatubwira ngo nuko babantu yari yahagije cyagiye yabahaye ya mitsima ndetse n'abagore babo n'abana babo ngo baramushakaye, ariko ngo baza kumenya amakuru yuko ari hakurya y'i Kaperinawumu ariho yageze. Bantu ngo baragerayo, bahageze kintu cya mbere baramubajije ngo mbe mwigisha wahoze hehe ko twagushatse tukakobora. Ariko gukurikira Yesu nta buryarya. Buriya Yesu ntukamuryarye, Yesu ntukamuzane ubwenge, kuko Yesu ni byose. Ubwenge ni wowe wabushize mu muntu ndetse ni wowe wabushize mu bantu bose, none uri kumuzanaho ubwenge. Mwigisha, hari abantu muri iyi minsi bari kuryarya Yesu bageze ku rwego rwo kuvuga n'umutima wanjye bakahita bahindura ngo mutima wanjye. Yesu ni ukumukurikira nta buryarya. Ijambo ry'Imana muri kuryumva? Kurikira Yesu nta buryarya. Bantu baramujongajonga ngo Yesu wahoze ko twagushatse tukaba twakubuze. Yesu arabihorera. Barongera bati Yesu, mbese uyu munsi urakora ikihe kimenyetso ngo twizere? Bantu bari gushaka Yesu mu bimenyetso, bantu bari gushaka Yesu mu bintu. Maze iminsi ndeba ibintu by'ibiganiro, bantu bari kurarika abantu ngo muze ngo kuri Yesu ngo mukire indwara ngo Yesu arakiza, nibyo. Ariko ukibaza igihe bazababwirira iby'ubugingo ukabibura. Kabona abantu bari kubwira abantu ngo dufite imbaraga ngo zibohora hano muri iki gihugu. Abantu barangije kwigira Yesu ngo n'ibiganza byabo ngo biri gukiza abantu. Nyamara hari uwo bamuzaniye bati ngo hano no mukize, ngo yango namukishije ngo ndi ngo ku musozi ngo wakanyarira ngo aho ngo niho namusengeye ngo hanyuma ngo arakira. None ako kanya kubera ko utari gukora igitangaza ngo kigaragare mu maso y'abantu, hanyuma uratubwira ibya kanyarira. Wabaza abantu ati si kanyarira koko? Hari umuntu wahageze ari ikimuga yarakize. Gukurikira Yesu nta buryarya. Bantu bari gukurikira Yesu ariko bafite uburyarya. Kuryo muri iyi minsi umuntu usigaye umubwira ngo Yesu ashimwe, agahita yubika umutwe agahita avuga ati buriya yagiye kuwunekera. Yesu izina rye barariharabitse. Ariko reka dukurikire Yesu nta buryarya. Kurikira Yesu ni ukwiyemeza. Haleluya, amen. Kurikira Yesu ni ukwiyemeza. Barongera baramubaza ngo mbese mwigisha ngo tugire gute ngo dukore imirimo y'Imana? Dukore imirimo y'Imana. Ubwo bari bashaka kugira ngo bumve ko yavuga ngo noneho nimufate ibintu hariya, mufate n'ibitebo byose n'iki n'amasahani n'isimbizi n'ibicyo gihe yanarahabaga, noneho ubundi mwicaza abantu mubagaburire. Ahubwo Yesu muri uwo munsi, Yesu ntajya avuga nabi, ababwira ibintu by'ubwenge. Arababwira ngo kuba mwahurikiye ntabwo ari uko mwizeye ijambo. Bantu benshi bari gukurikira Yesu batizeye ijambo, batizeye ko ari ijambo, ahubwo bafite akandi kantu bari gukurikira.
mwize ijambo navuze ntago ari uko mwabonye ibindi bintu biri kumvamo, ahubwo nuko mwari muri gushaka imitsima. Ariko arababwira ngo ariko reka mbabwire ngo burya Mose ntago ari wowe watanze manu mu butayu, ahubwo data wo mu ijuru niwe watanze manu. Abantu bati yo ati none ujye uduha uwo mutsima. Yesu ahita ababara arababwira ati ninjye mutsima wavuye mu ijuru. Abantu bamaze kumva ko ari we mutsima baravuga bati ibyo ntitubimenyereye. Bibiliya iravuga ngo nuko benshi muri abo ngabo ngo barorera kugendana nawe, barorera ngo bahita basubira inyuma. Muririmbye yararirimbye ngo sinzasubira inyuma, ngo inyuma hari y'abajura, inyuma hari y'abasinzi, inyuma hari y'abasambanyi, ngo sinzasubira inyuma. Niko muririmbye yararirimbye. Ariko ngo abo bantu bo bahita bahera ko ngo basubira inyuma. Giye kubona sigaranye 12. Hasigaranye 12 ngarabaza ati mbese ahari namwe murashaka kugenda? Gukurikira Yesu ntibyoroshe. Gukurikira Yesu ni ukwiyemeza, kandi gukurikira Yesu birasaba ko utagira utundi ducenga. Haleluya, amen. Kurikira Yesu, kurikira Yesu, kurikira Yesu, gukurikira Yesu. Bantu 12 basigayeho, noneho ngo havamo umwe. Simoni Petero ngo arahaguruka aravuga ngo hahandi twasomye ngo twakuvaho tukajya hehe? Kari wowe ufite amagambo y'ubugingo, vuga ngo amen. Yesu niwe ufite amagambo y'ubugingo. Yesu niwe ufite urufunguzo rw'ibizakubaho. Yesu niwe ufite amagambo yo kugukomeza wahuye n'ikigeragezo. Yesu niwe ufite amagambo y'ubugingo, vuga ngo amen. Yesu niwe ufite amagambo y'ubugingo, amen. Kurikira Yesu, Yesu niwe ufite amagambo meza. Haleluya. Simoni Petero yarebye kure aravuga ati naho naba ndi mu nzu y'ikode, ariko Yesu niwe ufite ijambo rishobora kuzampereza inzu, vuga ngo amen. Yararebye aravuga ati nubwo naba nambaye rugabire cyangwa se nambaye kambambiri, ariko Yesu niwe ufite ijambo ryo kuzanyambika ingweto, vuga ngo amen. Yaravuze ati noneho Yesu niwe ufite ijambo nubwo naba ndaziritse n'inkoko mu rugo, ariko Yesu niwe ufite ijambo ry'ubugingo rishobora kuzambereza inka. Haleluya. Nubwo naba yewe naraye nabi, nubwo naba ndi mu ngorane, ariko Yesu niwe ufite ijambo ry'ubugingo, vuga ngo amen. Amen. Titwakuvaho tukajya kurinde. Haleluya. Twakuvaho tukajya kurinde. Mwene data, muri uyu mugoroba ijambo Imana yampaye cyangwa se yashatse ko tuganira, akira ijambo rya jambo. Uvuge ngo ahari nanjye menza nakurikiraga Yesu, ariko mfite utundi tuntu nibereyemo, ariko reka nkomeze Yesu mukurikire kubera ko ni ufite ijambo ry'ubugingo. Haleluya. Bantu benshi bakurikiye Yesu bashaka abakobwa, bageze mu nzira babonye batababonye basubira inyuma, ariko Yesu numukurikira azakurebera neza kandi azaguha ugukwiriye. Haleluya. Yesu numukurikira. Bantu benshi bakurikiye Yesu bafite utundi tuntu tw'indamu bashaka, ariko komeza ukurikire Yesu atarinda mushaka, ahubwo nugera imbere ya Yesu, Yesu azakora igitangaza kubera ko niwe jambo kandi niwe jambo ry'ubugingo. Haleluya, amen. Mwene data, mushiki wanjye, cyumugoroba ushobora kuba wari ufite ibindi bibereyemo, cyangwa se kugira ngo ubure 10 iminsi, cyangwa ujye muri korali uririmbe utendereze gusa wumve ari relax, ariko naje kugutangariza ngo Yesu niwe ufite ijambo ry'ubugingo. Haleluya. Mukurikire, umwizere, umwiringire, kandi nta yandi manyanga ushizemo. Uzareba ineza ye, urebe ibitangaza bye azagukorera. Reka rero igihe kiba kigarukiye ahangaha, ahubwo reka dusenga Imana, uwera wa Isiraheli.
Mana nziza, Mana igira neza. Bantu bawe bari bacitse indege, bantu bawe bari batendeburitse, ubwoko bwawe bwari bwashatse gusubira inyuma mu mutima, kandi impamvu za nyiri ijambo nuko wari uri kubareba, nuko wari uri kubona batendeburitse, nuko wari uri kubona amaso yabo n'imitima yabo babisubije inyuma, ariko bumvisha ijambo ry'ihumure, kwari wowe jambo, kandi wowe ufite ijambo rya nyuma ku buzima bwabo. Ngaho rero bahembure, ngaho bagirire neza. Natwe kandi Mwami ukomeze utugirire neza, kuko natwe dukeneye guhembuka, dukeneye gukomeza Mwami, tugatera intambwe tugana heza hawe, kugira ngo umunsi wa wundi wateguye cya gitaramo cy'abera tuzabe turimo. Urakoze rero Mwami, urakoze kuko uratugirira neza. Ibyo byose tubisabye Imana mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen.